Ni amahugurwa agamije gutoza abatoza cyane cyane abatoza bo mu mashuri yisumbuye igihugu cyose ikigamije uracyumva nyine no kugira ngo tugire volleyball mu gihugu cyose tugire volleyball mu mashuri yose tugire pepiniyeri ngira nkuko wabyumvise batojwe kubijyanye no kumenya gutoranya abakinnyi beza umukinnyi mwiza wahitamo numeze gute ndetse abigisha no kubijyanye na leadership no kuvuga ko umutoza agomba kuba leader afite leadership ariko akanamenya gutoza umukinnyi nawe ufite leadership no kuvuga umukinnyi ufite discipline nibyo ngibyo cyari kigamijwe rero no kugira ngo tugire abatoza igihugu cyose kandi beza dutegura future zitabwaho kuko yirebye mu mashuri hafi ya yose dufitemo abana batoya bakina vore bakunda vore n'abayobozi bakunda vore ahubwo hari ikibazo cyuko ntibagiraga abatoza bari kuri nivo nziza ngira ngo rero nkuko wabyumvise iyi ni nivo ya mbere baratangiye bazakora nivo ya kabiri bakorera nivo ya gatatu ubwo tuzashaka umwanya dukore nivo ya kabiri ariko hazagira n'umwanya hazabaho n'umwanya wo kubevariho kureba nimba koko ibyo bize hano bari kubikoresha nkuko warubibajije rero ntabwo dufite ikibazo cy'abakinnyi beza bavure b'abana ahubwo twa dufite ikibazo cy'uburyo batozwa ubu bagiye gutozwa bagende bazamuka babona abatoza beza bagenda kugeza igihe bazagera ku rwego rw'igihugu cyangwa se mu makipe ya Serie A bahura noneho n'abatoza bari kuri nivo hejuru nicyo ngicyo ahanini mu marushanwa tugira amarushanwa atandukanye ariko hari amarushanwa ya Serie A abari mu cyiciro cya mbere ndetse hakaba n'amarushanwa ya Serie B mbere kuri Serie B amarushanwa yo mu mashuri cyane cyane agiye gutangira kuko amashuri amaze gutangira amarushanwa yarasanzweho yaramaze iminsi na amarushanwa ya Ligue Serie A ngira ngo weekend ishize twatangiye icyiciro cya kabiri cya championnat iraza gukomeza ngira ngo habayemo interruption yuko amakipe amwe yagiye muri Tanzania mu gikombe cya Nyerere tournament ariko baragaruka dukomeza ariko hakaba n'andi marushanwa hari taxpayer hari mu kwa mbere dutangira championnat yindi ariko hakaba na zone 5 zone 5 amaclub azahurira Kigali muri uko kwa 11 izindi gahunda nizisanzwe muziko tugira andi maturunwa Heroes Day Liberation Day tournament GMT muziko turangije Gisaka Open yahindutse Kirehe Open muziko tugira Gisagara Open ngirango ni amarushanwa dufite amarushanwa menshi mwabonye ko tumara umwaka nta mukinnyi uruhutse rwose ku buryo nta ubona umwanya wo kujya mu bindi icyo twishimira nuko umuyobozi wa Zone 5 yaduhaye aya marushanwa kandi yaduhaye tuyamerita ngira ngo muziko mu bantu baorganiza cyangwa se bategura neza amarushanwa turi ku isonga nk'igihugu cyacu cyaduhaye ibikorwa remezo bihagije byiza ni nayo politiki yo guhostinga kandi ama competition ndetse akanagenda neza agategurwa neza ngira ngo hari na standards igihugu cyacu cyamaze gusettinga ziri hejuru ndumva no kuvuga na zone 5 gusa ubu tugiye gusaba n'andi marushanwa hari umwaka utaha under 18 under 21 hari club champion ibyo byose turaza kubisaba no kuvuga ko umwaka utaha mwitegure dushobora kugira amarushanwa menshi kubera ko dufite ibikorwa remezo dufite ubushake bwaba ubushake bwa federasiyo bwaba ubushake bw'igihugu bwaba ubushake bwa ministeri kandi dufite n'ubushobozi bwo gutegura neza ndumva ari byo abavoreyeri mpereye ku bakina vore ni bongere bashyire mu mutwe ko umukino wa vore ari umukino uryoha kandi none usigaye ari n'umwuga ubu ni umwuga nta mukino ukina muri Serie A udahembwa n'urugero ni umwuga ndetse mwabonye ko twatangiye no kugira abajya kuba abaprofesiyoneli mu bindi bihugu bivuze ko agiye kuba umuprofesiyoneli niko n'ubuzima buzamuka icyo navuga rero nuko bagomba kugira discipline ngira ngo ntitwifuze umukinnyi ejo bazasanga yenda
yanyweye nk'urumogi cyangwa asinda ngo inzoga nyinshi ntabwo ari byiza. Nugukunda umukino no kubikorera icyo nabwira abafana rero. Hari n'abafana hari n'abakunze ba volleyball twabwira ko dufite niveau nziza yazamutse cyane ya volley. Turabahamagara baze kubibuga barebe. Ngira ngo hari igihe cyabayeho ukabona ko abafana ari bakeya nibaza abafana babe benshi. Ejo muri turakinira muri Arena tugira n'Imana na Petit Stade igiye kurangira muri Stade dukinira dufite n'iki gikorwa cya Petit Stade kizaba cyarangiye. Abantu ntibaze barebe umukino uryoshye, dufite ibikorwa remezo byiza, dufite n'umukino mwiza. Ndumva ari ibyo ngibyo.